Aho kunzanira umugabo wavukiye mu bakire, agakura, wenda tuvuge yatangira kumenya ngo imodoka iri hariya, business iri hariya, iwabo barakoze kabisa. Ewana barakoze koko, akaba ari uza kuntereta, ariko nta mu mutwe afite. Papa akaba yaza akamubwira ati: "Nakugura indi modoka iriya yihindure." Urumva utuntu twose bamumenya, business ntabwo iri kugenda neza, ahindura abakozi, urumva. Ari nawe uzasigarana imari, ubyibuke. Urumva, atabyibwiriza. Wanzanira wa mwana uvuye ku muhanda, ufite mu mutwe, ufata 1000 akakibika kikabyara 500, urumva, ku buryo twahuza imbaraga, nanjye ndi umukozi, tukiyubaka, aho kugira ngo njye mfate ujye kunereka mu nzu nk'aho ndi ururabo, ndi umutako mu nzu. Twagenda tugashyira imbaraga hamwe tugakora, ahubwo tukicara mu nzu uvuga ngo uyu ni king, uyu ni queen, bose barabivunikiye. Njye nizera mu rukundo, kandi nizera ko abantu babiri bashyize hamwe batera imbere. Yego rata. Yeah. None se ugiye kwicara mu nzu nta maboko ugira? Wowe tu ugende wicara urya unywe. Erega n'abagabo baravunika, Irene. Kandi ikintu wenda abakobwa tutamenya, sibyo? Umuhungu uko akora nawe wakora, sibyo? Umuhungu niwe mutware w'urugo. Ni umutware w'urugo, ariko nawe uri umufasha. None se umufasha bisobanuye iki? Umufasha ibyo afite, amufasha ibyo adafite. Ese uzamufasha kubirya cyangwa uzamufasha kubijyana mu bikorere? Ni ukuvuga ngo ubufasha utanga n'ubwo kurya.